bagira igitekerezo bakakigeza ku babyeyi bakagishyira mu bikorwa ku munsi nk'uyu nguyu bakaba bashimishije imiryango n'inshuti ni ibintu byiza cyane kandi turabashyigikiye ku munsi nk'uyu rero ntabwo ari amagambo menshi cyane twaje kunezerwa no gushyigikira aba bana kariya na rage ntabwo nabatwerereye impamvu ntabatwerereye ndayibabwira ni uko iyo mbatwerera byari kugarukira muri ibi bintu mubona hano ibi byose biri aha ntabyo muri butahane murabisiga aha ngaha ariko ndagira ngo nimutuza muruhutse nzabubakira kandi neza ibyo ni byo bizabagirira akamaro cyane kurusha ibindi narinzi ko hari abandi bazabikora n'ikipe ya pe yarabikoze turabibona turabizi byabafashije ariko tuzabatera inkunga bubakire ubwo ni umusingi namwe mukomeze muzubakire n'ibyishimo gusa ndabashimiye abana bacu ababyeyi impande zombi dukomeze twishimire ibirori by'abana bacu bakoze cyane kandi imana ibahumurije kuva na kera mu rwanda byahuze